Akabyirebera, akabyiyumvira, akajya areka kumfata nk'injara. Ubizi koko ko iriya kamera ariyo umuntu aba ahigira. Urumva iyo video n'abanyinshi. Ngo iki? Si ibyo nyine, ikomereza akazi. Igihe numvaga kuvuga ko nabikweretse byarangiye, nta kindi kintu ukeneye. Urabizi, amafoto yo naragwaye kuri phone, video urumva yo sinari kubona uko nyiguha, si deletinga. Yura, warifashe usiba iriya videwo utambwiye? Iyo umbwira ko ukeneye kuyibika nari Mwiterane amagambo. kuyibona warayibonye ibya. Mu bigaragara ntayihari, ariko se nyambona uru rwego ugezeho? Ntabwo ubizi. Njye niba wenda ari ibyo ngibyo ushaka Ubu ugeze kuri njye, video narayiboneye n'ibyo bavuze. Mbwira, singusanze aha buriya nyamashyi, mwavuganye ibiki? Nyambona, cyakora ndeka nkubwire, mise ngutinya. Ubu si umuntu mwiza ku isi ameze ati. Mbese nyambo hari ubwo ari umusazi, ibintu byo kukubwira nibyo. None ibyo ari kumwe nibyo biri he? Ikintu nk'icyo ngicyo rero mwe gufata mukanabishyira no kuri telefone. Hari ubwo nzi. Tuzi ubundi baramenyekana, ntabwo muzi. Mbona uri umukobwa mwiza kandi mbona wazambera umufasha mwiza, wazaba mama w'abana banjye. Baby mama. Oh my God. Ahubwo se chéri, njye nifitiye amatsiko, ndumva nshaka kukubaza. Nta kibazo, wambaza chéri. Okay, simbizi niba ndi kwihuta, ariko No, it's okay. tuzajya mu murenge ryari? Mariga, njye nk'uko nabikubwiye, ntabwo ni ukuri, ntabwo nshaka ko Sam azajya mu mazi abira. Nk'ubu ngubu igicucu nari narabwiye ngo gifata, arifata arabisiba, atambajije, atambwiye, nta kintu na kimwe. None ndeba batumye banyita umusazi. Ibyo bintu se kandi by'abandi byose ikibazo? Gusa ikibazo mbona wenda cyakubera ni ikibazo kirekire kurenza n'ibyo byasibwe, ni hagati y'inuma haha eh. Urasita kweri. None se ko uba ugiye kujyayo bivuze ko utazi icyakujyanye? Cyanyonye se ni bagiye kujyana nawe Sinzi uzarota nawe nkoze gihugu. Icyiza ni uko ukunda amafaranga. Ariko ngiye guha amahoro yawe nawe. Amahoro yayo? Yawe na giti mu jisho. Niki, ntabwo wari ugiye kuba wenyine ngo ugende urambarare, utazanagira ukangambanira, usanga ugiye uryohewe n'ubuzima ugahita wumva nta n'impamvu kuko ushobora kugerayo wabona uri mu buzima bwiza kuvuga ati n'ubundi ko n'umugabo nta kibazo, ukajya mu nkundo kandi wagiye ugiye kuzana amafaranga. Mu nkundo, urukundo ntamukundiye hariya ku kazi kweri. None se undi icyo ushaka, reka maze nkubaze, icyo ushaka si amafaranga? None se ntabwo ushaka kunyumvisha nyine ko aho ugeze uza ugasanga atariyo utagumayo? Ngeze ngo usanga atariyo nagumayo, nkora iki? Umva ikintu inzozi nigeze kuba. Za wenda nyamba atari yaza sha, ntabwo nabaterura, ubwo barabikora n'abaganga ba hano rwose, bo nakwiyambaza nkingurira n'agafanta iyo ku muhanda batari bangemurira, arabikora. Abaganga bo cyarabifoye, bakora neza cyane. Icyo nashakaga kumenya ni ku bantu nyine bakora amasuku hano, ariko ntabwo nishimiye ko ngabitse aha ngaha imishuka igihari pe, ngomba kukwita. Arabikora. Yego. Arabikora uko twabivuganye. Ariko Ibaze ko n'abakozi aho igihe mbemerera ibintu bakasubirisha ntazi ibyo nabemereye kubera ibyishimo. Mbese bakura. Ushimishijwe n'icyo? Ahubwo se wubaye iki ko mbona nta murare? Wakabaye wimfasha mu byishimo. Hari ikihe kibazo? Sa nibyo koko urishimye, ariko ntabwo. Ntabwo ndi kumva ibintu uri kumbwira. Ni inzozi, ni iki? Ni ukuri pe, mwakabyaramwe mukore subscribe kuri iyi channel ubundi.